iyitwaye indirake y'abadivantisite iyo urumva na data ari n'umudivantisite iyo baririmbye nanjye ndaririmba ariko nakunda n'akaririmbo kavuga ngo nshuti ugendera mu mucyo woye kurindagira ngendera mu mucyo ntabwo ndindagira. ariko si wowe reaction yabaye yihe kumva umubwira gutyo ni miguke wari uyoboye yagize isoni none se minisitiri wagira amahanga yari umuntu ukomeye nawe ariko ubwo erega muri iyi si no muri iki gihugu ibyo nibyo bikindura bikanica n'abantu babaswa kwibaza ariko gukomera ni iki ko ari n'ibyo uvuganye wowe wishyiramo ko ukomeye gute ubu minisitiri ubabuha n'inshingano nuko ngo afande mukuru ubagukizeho aba yakwizeye ubuze n'ababonye bitwa ba Evode hagakubita umuko bakavuga ati no kandi bakubwiye ati ni don't touch ngo ugenda ruke ariko agasubira inyuma agasaba imbabazi ariko agakobwa yari agahitanye ariko cyo ntinya gukora ikibi ariko kiza rwose njyamo nicyo gituma nkubwira ko ndi inkotanyi ndiyo rwose mujya muvuga ngo y'amarere ndiyo rwose uzanabaza nta n'inkotanyi muri iki gihugu ya nyayo y'inkotanyi nyankotanyi itamvuga neza barakubwira ati maroga nuko abaho hari bavuga ngo nuko tumutunze abazana ariko untunze kugeze njya babibabwira kuko je mu myumvire yanjye kugeza kuri uyu munota nabanye na Nyerere ureba no mu bintu nandika burya ndamukunda cyane abanzi nabayiwe jewe nari nturanye nari mfite muramu wanjye w'umutanzania mfite famille mu muryango muri mu Tanzania bavuga kwa Nyerere hari nkajya kwa Nyerere twari duturanye rwose iwe mu rugo Ostabey nkagenda kwigisha nigishaga umwana we igifaransa bitwaga Neema n'umwana wa murumuna we bitwaga Joseph nkajya kubigisha rero igifaransa ntabwo bari bazi ko ndi umunyarwanda ariko we yarabizi n'abandi nari naranamwa yari yaranaje nino ndi degiteri wa protocole haranzi n'abana be baranzi hari abana n'uyu batoye bitwa muri Tanzania uriya witwa Mwinyi uriya Mwinyi rwose yigana nabishwa banjye ndamuzi cyane hari n'abari abamukongoro bo kwa Nyerere ndabazi cyane uriya Magufuli twariganaga university yigaga chemistry niga social science muri kaminuza ya Dar es Salaam turangana burya neza ndamuzi rero Tanzania n'ahantu nzi nta kibazo rero nigeze ngira ishwi nibyo niganiraga gusa abishyira mu rwenya rimwe nyine ni n'abaswahili niko bateye buriya uzanarebe na Magufuli ubu yajyaga yiyamamaza yagera ahantu asanga birira ibigori akirira ikigori nanjye nari meze nasanga hari imyumbati cyakora nageze mu Rwanda ndabyiga dore n'aya makositimu ntayo twageraga mwarimu Nyerere yarinze yipfira nta costume agira yambari gatonto twitwa bakabunda sobuti je natwambara ngeze hano bati yambaye nk'abashoferi ese abashoferi bo ni ikibazo gute ariko ugenda iyo ugeze burya sazi uzirya nzima cyane noneho nari ngarutse no mu Rwanda n'umunyarwanda ubu ngerageza kera wari reka ngo setse wari uzi ko ntari nzi umuntu njurwara anshira amarenga reka ntabyo narinzi ngo njurwara reka ntabyo narinzi cyangwa nkanagira ku kirenge cyakora nyine narabimenye ubu ndabizi kera narabyize ufite inkuru ziryoshye cyane narabyize ni nyinshi narabyize kuko hari wigeze kubinkora nawe kera nkandagiye tumbwira niko ja umugabo reka mureke kuko nabatangiye gusaza ubwo ari ku bushake nakoraga muri presidence ya Republika hariya ku Kacyiru icyo gihe president yitwaga Bizimungu noneho yafandi Kagame yari vice president umuntu arankandagira agira ngo anshire amarenga ankandagiye nigizaho ikirenge arongera ubwa kabiri ntabwo ni wa mugabo uri mu biki abantu baraseka kuko sinari ayo marenga ntayo narinzi rwose ibi cyakora ubu byose ndabizi ubu iyo nshiriye amarenga ndabimenya iyo ndi y'urwara amenya ni nshobora kwigira hirya ariko nabyo simbikunda cyane cyangwa kunyongorera ahubwo wavuze ngo hari ukuntu abantu bakabya ndibuka ko nigeze kumva ko icyo gihe kugira ngo wari muri presidence ushinzwe protocole ya president bakavuga ko icyo gihe ngo kubise umuministiri sinzi niba nabyo barabikabirije cyangwa niba ko kurusi wararumukubise nawe nabyo barabi abajyarwanda inkuru igituma kuri umunyamakuru reka mbikubwire kuko nanjye nigishije abanyamakuru ndi umunyamakuru nta kintu nk'icyo gicyo rero kigomba guhera mu gihirahiro ndagishyira hanze ni umugabo wari witwaga Gasana na Sitasi
yarampamagaye ampamagara atyo. Ibi rero nari mbizi ukundi kuntu mu kinyarwanda sinari mbizi, ariko nibuka ko nawe nari naramugiriye neza i Dar es Salaam ndi inkotanyi, twasha wa mugabo urampamagara utya umugabo kandi nari diregiteri wa protocole ntuzongere. Cyakora ngo yari protocole ya president na vice president cyangwa yari protocole ya leta twaga diri protocole ya president yari protocole ngo ni directeur du protocole de l'etat. Nawe ya president yo yakorwaga n'uwitwa Elvania yari umudamu. Iyo kwa vice president sinibuko yakorwaga n'abantu benshi, ariko hari uwitwa Butamire ushinzwe ibyo. Nawe ibyo yari overall, ntabwo nari umuntu mutoya. Ni nako namubwiye nawe yagiye nahise njya kumureka, we yarantutse anutse niko wa mugabo, ariko mugomba kubamo hakomuhubuka cyane. Uratuka mwarimu naje nigisha muri kaminuza rwose, nari umugabo uzwi kandi ukunzwe. Ndamubwira nti ntukajye utuka umuntu nkanjye, ndajya kukureka ko nagiye kugisha inama. Batiriye ntacyo twamutwara kireka umurezi, ndamureka ndanamureka aratsindwa cyane rwose, aratsindwa ko namubwira ariko niba unyita umusazi kandi nahawe akazi na perezida wa repubulika na vice perezida n'igihugu n'inkotanyi, ubwo se burabita iki abantu bafata umuntu nkanjye nakoze ni ikizami nagitsinze, ubwo bo niba ubwo nta kintu bushatse kuvuga. Umuntu wawe diregiteri di protocole de l'etat usenya no ku pasiporo y'abayobozi ukavuga ngo umusazi, ubwo ahubwo umusazi ninde? Hari ukuntu ntajya nsubiza ibibazo ariko abandi bakabyisubiriza. Noneho abaratsinzwe ashaka n'ikintu yaje no kugera aho arahunga ajya muri Amerika, ko naramubwiye ariko nabwo haje mu ibyo bintu ari ikintu kitabariye. Atanga ibitekerezo niba ariko atari umwitirira kuri Facebook afite ukuntu asigaye anenga ibikorwa bya leta hano. Reka nkubwize ukuri popo, ntabwo ndi umuhanuzi, ariko abasukwa mbabona kare rwose. Ibyo ntabwo ari kwishongora. Nubwo namubwiye nti hari n'inyandiko wigeze kwandika banyeretse yitwaga ngo Le Roi Moche yashaka kuvuga abami bo mu Rwanda ba kera, ngo kuko ngo basa nabi, ngo bafite ngo amenyo asohotse, ngo n'ibikingo abyita Le Roi Moche. Arikanga cyane kuko yasanze narasomye ibyo bintu byose ndabisoma. Ubu ndasoma nicyo nirirwa. Nk'ubu iyi corona nubwo nakubwiraga ngo yangejeje ahantu habi, yanyogeyeho uburimiro, ariko nirirwa nandika, nirirwa nsoma izo nkuru zose mba nziza. Kandi ubona ko nakuriye mu Rwanda agenda umwana, ariko ibyo byose nari mbizi ko nabari abakanyarengwe baregisi ntari inkotanyi ifatika. Uzabaze inkotanyi zitari z'abana, harimo batoya ubwo nkawe niba uri inkotanyi wari utaravuka. Hari abo njya mbona nk'abari hari n'abaminisitiri bakiri batoya b'inkotanyi njya numva ari nk'uriya mugabo witwa Bamporiki. Nanigeze kumubaza ariko ungana iki? Nsanga ari umwana muto cyane, icyo gihe yari ni mutoya. Ubu ngubu n'umuntu afite imyaka 40 aragezamo kuri 35, urumva namubyara rwose. Sibye ubu ndakuze no kubona mbaho neza, mfite imyaka 60 yuzuye, ariko mbaho neza nta bibazo ngira. Iyo mbonye nakoze ikosa, ikintu cya mbere nihutira kugisabira imbabazi uwo narikoriye, nkaba ndarangije nkagenda nemye. Nuko rero uwo mu minisitiri bavugaga ni byinshi bamvugaho, ariko kubyumvugaho ibyo bintu muri icyo gihe nuko nabikoraga Giswahili. Ariko baravuga ngo uravuze uti naramubwiye uti ni gute unsuzugura, ariko abandi baravuga ngo wamukubise urushyi. Habayeho no kumukubita cyangwa ntabwo? Yewe rimwe na rimwe hari abantu nkubita ijambo rikababaza kurusha urushyi. Umuntu rero abivuga uko ashaka, ariko kumukubita bwo naramukubise, ariko bitari urushyi. Namukubise amagambo, mukubita isomo. Icyo ndicyo naramwigishije, ariko urushyi hoya ruyize umuswaze nubwo urushyi inkoni ntabwo ibyo nibyo abashumba, ntabwo nabikoresha. Ariko namukubise isomo ryiza naryumva rimugeraho, n'abandi barabimenya. Ubwo ngira ngo ngerageje kugusubiza, ariko ntabwo. Ariko ubwo we reaction yabaye
kumva umubwira gutyo ni okay wari uyoboye yagize isoni none se minisitiri w'ububanyi n'amahanga yari umuntu ukomeye nawe. ariko ubwo erega muri iyi si no muri iki gihugu ibyo nibyo bikindura bikanica n'abantu babaswa kwibaza ariko gukomera ni iki ko ari n'ibyo uvuga nyine wowe wishyiramo ko ukomeye gute. ubu minisitiri uba buha n'inshingano. Abaswahili bavuga neza cyane baravuga ngo ni dhamana, nuko ngo afande mukuru uwagukizeho haba yakwizeye. Ubose n'ababonye nta bitwa ba Evode hagakubita umuko bakamubwira ati no kandi bakubwiye ati ni don't touch n'ubwo ngo bigenda ruke, ariko agasubira inyuma agasaba imbabazi. Ariko agakobwa yari agahitanye kari kituye hasi, hari n'ibindi ngo hari nabo ibyo bibaho. Iyo bibayeho gutyo rero ikiza no kubisabira imbabazi. Tunda bikubwira ko umuntu mukuru amakosa yo ntawe utayakora. Uzibye ko jewe ntayo nakoraga ayo yari amakosa. Genera kubwiraga icyo nanga no kunama. Hari umugabo muri Bibiliya witwaga Moridekayi. Yanze kunamira umugabo witwaga Namani. Nanjye ntabwo nagupfukamira. Ntibishoboka. Aha muri iki gihugu ntabwo bishoboka. Ngo ntagende bitagenda gute. Habone kubwira nibyo ukora sibyo. Niyo waba unyobora. Kandi icyo gihe rero nubwo ubwira ngo yari minisitiri nta kazi yari yampaye. Yewe se nta n'umuntu utinya. Ariko udatinya utagira ubwoba nta n'ubwenge bagira. Ariko rero ntabwo ndabubaha abenshi simbatinya. Hari uwo ntinya nkanamwubaha cyane ariko simuvuga. Ariko rero nawe simutinya ndamwubaha ndamukunda pe. Kumutinya se reka gutinya biterwa n'ukuntu wabivuze. Gutinya umuntu atinya ingwe agatinya ntari ngo itamurya. Umuntu agatinya gukora ikibi ngo kitamugarukaho. Ariko se jewe natinya kuvuga ibintu bigaragara. Ahubwo jewe nk'iyi mikoro wampaye uravuze uti ntabwo uwo ntinya n'umwe mu gifaransa rero twita ngo ni secret de polichinelle ubangarizwe na bose. Yego ntabwo byaba nk'ibyo. Niba urizi urambariza iki uri mwarimu ni jewe ntabwo ari wowe. Ariko ubwo nawe niba bajije ikibuzi ubwo n'uwo kibwiye yacyumvise. Ariko ubwo niba yacyumvise ubwo wagira ngo ahubwo dore icyo nemera. Jewe kubera kwigisha abanyamakuru igihe kinini cyane no kuba mwarimu igihe kirekire cyane no kuba umwana w'umutanga igihe kirekire byatumye ibyo abantu batinya kuvuga bavugira mu matamatama niko bavuga cyangwa bavugira mu rwuririro je mbivugira habona nkaho ngaho kandi nkabivuga cyane. Ibyo bamwe ndibongorerana ntabwo nzi kongorerana. Je nibyo mu byo guca ndakubwira nibyo ukora sibyo nkakomeza nkagenda kandi ni byiza. Igituma mbona ari byiza nuko ariko nabaye ngeze mu myaka 60 kandi nta ugenda ngabo babaswa akabuhubuka ati ndagufunga akavuga ati ndagiranya. Ariko ntabwo jewe natinya kuvuga ukuri nakuvuga kuri biriho ngo noneho ngo kubera ko natinya. Oya ubundi simpenya cyane ariko ndatinya bya kigabo kuko utagira ubwoba nta n'ubwenge abagira mu Kinyarwanda. Ariko cyo ntinya gukora ikibi ariko kiza rwose njyamo. Nicyo gituma nkubwira ko ndi inkotanyi ndiyo rwose. Mujya muvuga ngo y'amarere ndiyo rwose uzanabaza nta n'inkotanyi muri iki gihugu yanyayo inkotanyi nyankotanyi itamvuga neza. Barakubwira ati maruga nuko abaho. Hari abavuga ngo nuko tumutunze abazana ariko untunze ugeze njya babibabwira ati ntabyumva amatiko. Nawe numbwira amatiko ikintu nkumva bakambwira ngo popote niwe wabimbye nzaguhamagara. Niko popo niko sha wowe utinyuka kuvuga iki niki umvugaho iyo umbaza ko nyikwibwirira. Umuntu rero ujya amvuga inyuma ajya amenya ko ndi imimenya nzamuhamagara. Kandi nanjye runyongorera umbwira amatiko nzavuga nti niwe wayavuze iyo ndayaca nuko mbaho kandi ndabyishimira. Ubundi nkavuga ngo Uwiteka kamwenyurira. Karogeze kuvuga ngo wigishije Igiswahili yego imyaka myinshi ariko arahageze uravuga uti ni nseka mbabaye. Warigishije yego abantu byabagiriye umumaro ariko wasaga naho umvikanisha ko hari indi status wakabaye ufite udafite uyu munsi. Niba nakumvise neza status navuze nukuri popote ntayo
nifuza ndi mwarimu ku buryo bwose ugiye kuri Google nigishije muri Amerika nigishije Burayi ngira ngo hano mu bijyanye n'igiswahili ndi muri board y'abantu bateza imbere igiswahili ku isi yose kitwa Chaukidu chama cha ukuzaji wa Kiswahili ndi komiseri w'igiswahili mu muryango nyafurika African Union ndi komiseri na niyo mugabo ubu niyo mugabo yagiye no muri Sena sinzi niba iyo mirimo yayo bangikanye ariko jewe ndiwe ndacyariwe ndakubwira ko hano nigiye rwose natageje n'icyama kindi kitwa wakirwa n'abandi dufatanije kitwa nabitwa ba Silvanus Karimera n'abandi muri East Africa iyo bashaka umuntu w'umu expert usobanura unakoze ubushakashatsi mfite ibyangombwa byose ntabwo rero nta kintu mfite iki kibazo icyo ni kimwe hanyuma umwanya rero nakubwiye ninjira muri iki gihugu ninjiye igikotanyi nkora nk'inkotanyi nkora neza unyiyenjeje nkamwiyama ntabwo ndafungwa nzira ikindi kintu nta muntu nigeze njya ruswa ndayizira nayo iranzira iyo mbonye irahunga nanjye iyo nyibonye ntawe ndayimerera nabi cyane ntabwo nzi kugira kuko mbaho nk'umugabo nta kintu rero witonze mfite umugore mfite abana bize ntabwo mfite n'abantu bankunda cyane nibyo wenda nabo watinyaga kuvuga nawe imfura nyafura rwose imfura baranyumva none sugira ngo nirirwa kuri televiziyo ubusa ntabwo nshishe kuri televiziyo yawe uri bunshije kuri televiziyo abazambona bose ntawe urampika nta muntu mpiga muri iki gihugu ampigira ikize anshaka wikize ahubwo baransanga wowe se nagwamagaye si we wizanye ni ukuvuga mba muri bodi y'ubuyobozi bwa ARG Rwanda Association of Journalists natowe n'abanyamakuru barenze hafi igihumbi association yanyu irimo abantu barenze igihumbi ndi muri bodi yayo ndi muri bodi y'ikintu cyitwa RSAU Rwanda Society of Authors irimo abaririmbyi irimo abanyamuzika irimo abakora amasinema irimo abandika ibitabo ndi muri bodi yayo kandi baba bantoye ntabwo rero watora ubuswa cyangwa umuntu wanga ubwo ntabwo ari ikibazo cy'ubuswa ahubwo ariko ntabwo ngeri imyanya ihemberwa kuvuga mu buryo bavuga ngo economic status ko muri iyo myanya hariko kuzamura sawa kabisa nicyo gituma nkubwira ko ntabwo nkudi mpiya Bibiliya reka nkubwire muri aka karere ka Kicukiro harimo abahanzi bose bo mu karere ka Kicukiro nije coordinator wabo muri coordinator yitwa Rwanda Art Council nije batoye kandi abo babangeze barantora iyo abaririmbyi bo muri Kicukiro yose bagiye hamwe abanditsi bose bagiye hamwe abantu bose bati turatora amarunga nkaba coordinator wabo no kuvuga ko ari ikintu banziho kandi bakunda kandi kiza hanyuma iyo bavuze bati numvise amabodi angahe atatu y'abanyamakuru bo mu Rwanda hose iyo muri iyo ngiyo ya Kicukiro abahanzi bose mu bwoko bwose RSAU ya yindi nayo Rwanda Society of Authors bo mu bwoko bwose abo ndi muri board hanyuma hari icyo ntakubwiye ukaba no mu ya Chaukidu ni global kwisi yose nje munyarwanda wa mbere wagiye none muri ya East African Community ndi muri board y'abanyamakuru ba East Africa byose East African Community ndi umwe muri members b'aba board ba ubu chairman ubu turamutora yaruri yitwa Professor Ken Walibora wanditse ibitabo uzwi cyane ubu ngubu bakoze inama nuko ari covid nta cyatangaza batoye umunyarwanda witwa Professor Maronga kandi rero uko nibyo nakubwiraga n'abandi bose babishaka ujya mu binyamakuru ujye muri board ujya ahantu barakubwira ati Maronga yaje hano this is umunyarwanda ntabwo nyenerera amafaranga yikize nk'ibyo ngibyo nuko covid nayo yabikozemo aho bajyaga bantubira abo nigeze kubona n'icyangombwa cy'umuyobozi w'umurenge wahangaha muri Kicukiro avuga ngo wubakishije umuhanda rwose popotano bita muri Kanserege twagiye mu muganda icyo nuko nicyo mbakunda abanyamakuru ko mwapererije twubakishije icyo ntakubwiye ndi no muri board nari muri board ya Kagarama yaje ku mwanya wa mbere hashize imyaka 2-3 ku mwanya wa mbere muri saa sako zikora neza cyane
kandi nari muri iyo board kuko nari umujyanama wazo. Urumva rero ko ngewe mfite amateka, ariko niba ushaka ko nubaka ibifaranga byo kugura indege ntabyo nzagura, indege yo kugura inzu ntayo nzagura. Mba muri iyi nzu nkabamo neza, ngifata neza, nkajya inama, ariko najya muri iyo board bakampa nk'iyo ngiyo y'abanyamakuru, niyo nagenda bakanyihera 20,000 babyita sitting allowance. Ayo ngayo bahagije kugira ngo njye kugura umugati w'umwana, mfate n'akanyobwa nyine. Ubundi ndashaje, kibi no gusabusabiriza. N'ibitabo byanyera kugira ngo iyo bitaba covid nibyo nakubwiraga bakantumira. Bari baherutse kuntumira mu Bugerumani, mvuye muri Germany gutanga ikiganiro. Maze gutanga ibiganiro ahantu mu Bugerumani, muri Congo Brazzaville, muri Cameroon, muri Chad, muri Amerika, muri Norway. Nta gihugu arushaho wagira ngo ni muri salo iwaje Nairobi. Ubwo ujya ahantu hose urasanga nuko mpaya kaje ngo nkwereke nkore mu kabati ntuzanira ibyo bintu. Abashakashatsi nigishije research, nigishije muri kaminuza, iriya kaminuza yitwa KIST, Rwakabamba, Professor Rwakabamba Cyrus ayizamo. Nige wari head with languages, nige wari unahamenyereye, ariko twari twarabanye na Dar es Salaam. Hari dina ari umugabo mukuru, nge ndi umunyeshuri ngana nawe ariko niga university, ntabwo nari umuswa rwose. Oya, yitwa Inatek, iri yerutse gusenyuka niba iki hari simbizi, ariko bakabafata ngo ababibye amafaranga. Nta numwe n'ahantu namwe. Oya, bagenda nigisha ayo bamaye nkamenya uko nyakoresha kandi ngataha. Iyitwa Inirake y'Abadventiste, iyo urumva na data ari n'umudventiste, iyo baririmbye nanjye ndaririmba. Ariko nakunda n'akaririmbo kavuga ngo nshuti ugendera mu mucyo woye kurindagira, ngendera mu mucyo ntabwo ndindagira. Iyi ya University ya Butare itangira yitwa UNR, ndi umwe mu barimu ba mbere njye na Professor Nkusi twayitangije 1995. Icyo gihe mba muri Presidence ya Republika, nkajya kwigisha nkagaruka, nkajyana n'abitwaga uriya Dr. Murigande, twatwara n'abanye turanangana, abitwa ba Professor Rwagindo, abitwa babajyana bahoze ari senateri hano. Icyo gihe wari wakabaye professor? Oya, nari umundi wari muto, nari gicara, ariko nari umwanditsi. Erega buriya popote nkubwire, ibintu byo kwigisha n'ibintu byo kwandika n'ibintu byo nibi by'ubupasitori ubona ni ubwitange. Iyo aribona uko hajemo noneho hajemo ibintu, iyo witanze ukavuga uti ndabikora, hajemo ibiki